ariko PFLA okay ariko uretse na PFLA urana na FIREMAN twarakoranaga kuva na kera ariko tugakorana mu makorabo cyane cyane ibintu mane biri muri industry bisa nko gushaka abantu kwiharira ibintu bakumva nibo bonyine babikora bakumva nibo bonye kandi mane uziwa gushyira ku isi wenyine agwaba ku isi wenyine akaguha ibintu byose ubona ku isi aturashe uri wenyine wallahi nta kintu byakumarira urabizi ko turi gukora album ye twimuka misiri ya uyu mwaka igomba kujya hanze kandi nta nubwo ari kera ni soon as possible so pi nawe ni umuntu tumaze igihe kinini dukorana reka tubaherereza ikaze rero hano kuri Dop Rwanda yingirira akabari YouTube channel niba utarakora subscribe nawe banze koreho nitwira dukunda Bertrand aka Bauchang aka dukunda w'Imana mungu wa Kristo rwamagana's finest uyu munsi rero ndi kumwe n'umwe mu bagabo ebana ni Nyamirambo's finest hip hop's finest wasa ngita producer admin pro wasa yeah meze fresh bro yeah meze neza papa kwese hamwe bro ero Canada 2020 iwa mwaka ushize walaye ako adivire gatize nje nayivuze ngo hip hop's finest na urumwe mu bantu bakoze ubukwe na hip hop walaye ni endless kuri endless ya danje ariko okay nagaruvuga ko wenda nabandi bashaka kubikora nagaruvuga ko ari ibintu byange nyene ahubwo byaba byiza nabandi babikoze kubera ko hip hop rwose ni passepartout nta muntu hejwe nta muntu hejwe ni din cyane dini kabisa twese tubijyemo tunabikunde ariko noneho mane music muri rusange eh nago ari ngo makobiba hip hop gusa ariko nyine ya hip hop nayo nayibe ihari shining kandi hip hop ni njyana ikunzwe mane mu buryo bwa nyabwo aba people barabizi kuri street mu makaritsi abantu barabizi hip hop irakunzwe uretse ko nyine hari abakoboye baryamira nyine tu ahubwo nyanibaza admin pro nta yindi njyana yakora nk'umuntu akaza no ndazikora ndashaka kumukora nka afrobeat no nkuri njyana nyinshi mane nese nakoze njyana ya TBB na Jayce ntabwo ari hip hop ni afrobeat nakoze njyana nyinshi zindi zitari ahubwo hari ukuntu ukora ibintu bimwe bikagenda bigakubita bigata bina distinga nyine wowe utanabizi wibeya muri street wibereye muri hood cyangwa muri studio we bikagenda bikidistenga abantu bakumva ko ari cyo kintu ariko none se nk'ubu abantu ubuzi none uyu mwaka ni ibindi bindi uyu mwaka abantu rero bongera izina rya yasanzwe rizwi ku muhanda ku mihanda yacu yingi abantu bo muri show business twongera none ho kuza kubona admin pro ukora none ho buri gihe indirimbo buri mezi n'ubuvuga ngo nta kwezi gushira utumvise ya jingo yawe ariko ku mazina mu Rwanda twuba ndi kuvuga ku mazina manini ku mazina nk'izina nka PFLA n'izina rinini izina nka FIREMAN n'izina rinini abantu nk'abo ngabo none ho biza kugaragara ko aribo bantu murimo murakorana mu mwaka wa 2021 niba ntibeshye ariko PFLA okay ariko uretse na PFLA urana na FIREMAN twarakoranaga kuva na kera ariko tugakorana mu makorabo cyane cyane kambira tari ku musaza tuzakora ibi ubundi ni nayo hano byahereye mu gatatu no akambira tari ko se buriya tuza twakoranaga twakundaga gurura mu makorabo menshi ivayo ambira ko se mwari ibintu byacu tuzabikora ryari ibintu byanje none nyine boro zanje tari kuvuga ngo ni korabo ni iki twakundaga gurura mu makorabo menshi ngata ariko nari bituri kubikurikirana ariko ntigiye kitaraje ariko tugomba gukora none ibintu byawe none nkawe urabizi ko turi gukora album ye twimuka misiri ya uyu mwaka igomba kujya hanze kandi nta nubwo ari kera ni soon as possible so pi nawe ni umuntu tumaze igihe kinini dukorana ba green pi nuko green pi wenda yagiye ni ukuvuga ngo hari igihe nyine kigera ibintu bigakurwa tu tujye tunagaruka kuri izo album z'abo bagabo mugeze gutya noneho nyuma yo guhurira mu mastudio menshi atandukanye mihanda itandukanye henshi mwabaga muri kumwe mugira gutya noneho muhurira muri homies harya ni homies music muhuriyemo noneho kwa kundi wa muryango w'abantu bakunda hip hop waba gangsta kabisa for life urumva ukubitanye noneho na FIREMAN Bagiyimana araje ubundi wowe mbwira abandi wenda tuzajya kubabaza ukuntu binjiye muri homies admin pro yinjiye muri homies gute ubundi ukuntu byagenze njyewe nari nsanzwe nkora njye mfite studio yanjye yitwa ABC records abantu barayizi noneho abo bajene bose twari dusanzwe dukoranamo cyane cyane PFLA FIREMAN abo ba green P noneho
Umunsi umwe twakoze ingoma yitwa ibintu byanjye. Turi ku recording bisanzwe muri studio. PFLA arambwira ati "Ariko ingoma hari ahantu dushobora kubijyana tugakora tukabikora." Yarafite proti nyine. Arambwira ati "Boro twayijyanye ahantu tukakora tukaganira n'abantu tukareba ko hari icyo byatanga." Ariko ndabwira ntaribi araza turayifata tugenda ahantu. Ubwo twagiye nyine ni kuri homies ariko icyo gihe ntabwo nari nzi ko hitwa gutyo. Nagiye nyine ahantu kubera ambwira ati "Wumva intumwe rikantu tujye." Gerayo turayumva barayumva aravuga n'iki twakora iboro n'iki twakora shooting twakora iki noneho ndavuga ko ntaribi ntandi kintu bintwaye njyewe okay as long as ari akazi turimo kubikurikirana tubikora gutyo noneho urumva mpageze nasanze hari studio nyine homies nyine ako nsanga ni studio batari gukora nyine ako sinarinzi impamvu batari gukora ngiye no studio irangi meze fresh hari ibikoresho biri basic ushaka gukoresha akazi ndavuga okay nta ndabireba ni naho indirimbo nayirangirije indirimbo yitwa ibintu byanjye ko twayijyanye ari data nyirangirizamo birasohoka bakora na video noneho barambwira bati "Why not tutakorana mu buryo buri wenda bufite ukuntu bumeze ugiye runaka ya man okay ndavuga ntari bitwakorana as long as mushaka gukora mufite spirit yo gukora no gutera imbere nta kibazo kandi n'umujene warunzanye n'umujene wanjye bifura n'umujene wanjye byatari kandi ntago yanjyana mu bintu biri aho by'ubupfu okay ndavuga ntari bitwakorana nta kibazo nuko twabitangiye ngiye nuko ninjiyemo nuko winjiye muri homies music urumva ajyanwe na P mutangira gukorana urumva nyine winjiranye bya byose rimwe na PFLA oya ntago twinjiriye rimwe urumva okay simbizi ariko bya byose ntago twinjiriye kuko ni wowe yanjyanye ko yakujyanye ariko ubwo sizi niba twari urumva ngiye tutarinjiriye nige nyuma hanyuma FIREMAN azate FIREMAN rero urumva twajyaga tugambana urumva no guhera kare ibyo binakubwiye ambwira ati "Se ibintu byacu nyine byanjye atari amakorabo tuzabikora ryari" nkabwira ati "Tuzabikora bro we have to make it" noneho ngezemo mbonye gahunda bafite mbona bafite gahunda nziza ya n'abantu bari active cyane kandi mbona bakundana hip hop bashyigikiye abaraperi kurumva no warunjyanyeyo nawe umuraperi okay noneho FIREMAN tugenda batwaye muri lockdown urabona tuba ducatinga nyine dukinga kuri phone ndabwira umusaza ariko noneho ngewe ntago nkiri kubikurikirana njyenyine ngewe ntago nkiri kubikurikirana iri wanjye ahubwo noneho hari handi hantu ndi turimo gukora ibintu ariko kandi ndabizi ko nawe twabikora ya noneho urumva no kuvuga ngo turaganira ambwira ati "Se nta twabikurikirana" ndabwira ntari bitwabikurikirana ndabwira ati "Noneho wowe bayi bafunguye icyo gihe ndakeka ni ku itariki ya mbere z'ukwa munani ndumva aribwo bafunguye icyo gihe batuvuye muri lockdown arambwira ati "Rero ikibazo ni uko ari lockdown njye nabakabaye nza tukabikora none tugize amahirwe ku ya mbere barafunguye iyo tariki ya mbere yahise angeraho ni nabwo twakoze iriya bore tw'ibiganza noneho araza turakora na PFLA oya ibiganza ya FIREMAN araza turakora arambwira ati "Okay reka tubikorere hano reka tubikore Imana redufasha bizaduha umugisha kandi nzi ko umuhungu ahagaze neza impamvu nakomeje kugenda ngaruka kuri FIREMAN nyuma y'imyaka nyuma y'ibyagiye acamo bitandukanye umusaza ishuri yagiye acamo by'ubuzima n'ibibazo by'ubuzima buri wese yanabicamo FIREMAN uyu mwaka uri kurangira twongera kubona FIREMAN tutari duherutse reka nkoreshe iryo jambo kubera kuvuga ngo tutari tuzi ko twari tubizi kongera kubona FIREMAN tutari duherutse izi mbaraga ziri kuba FIREMAN ari kugaruka ziri guturuka muri homies gusa ni ukuvuga ngo ubundi hari ikintu kimwe kibaho ni ukuvuga ngo iyo umuntu adahari ntabwo ashobora gukora ibintu bya danje ariko iyo umuntu yaba expose sibyo niba FIREMAN araje arakubise ahantu hose ku ma TV ku maradiyo ahita aba expose deja urumva afite indirimbo na Nelly Ngabo yitwa Muzadukumbura one of the hit songs wowe ugeze uyibona se mbere ariko nyine kubera ko umujene ari expose kandi ari umujene ubikora nyine bikaba nyine urumva ibyahise biba ngombwa ko wa mujene akenerwa
kandi none ubu ngubu bibiri ibikurikiraho nibyo bya danje ko umukobwa yafite album itwimuka misiri hari ingoma za danje mani za danje zirenze nabwira aba people kuzitegereza yeah kandi yewana ku buryo burojina no kuvuga ngo ngiye nari nsanzwe mbizi ko niga ari umunigurenze urumva nasanzwe mbizi ko ari umunigurenze nasanzwe mbizi ko ari umukoboyi ushobora kubikora bikaba kuko I trust him kandi amuzi nzi cyashoboye none ngiye rero hande abantu bose nyine baba barakwibagiwe bro badashaka no kumenya niki ariko ndavuga ariko there some nigga there kandi ashobora kuza akabikora tu kuko ndamuzi yaranabikoze n'ubu yabikora uretse ko abura n'ubu arimo no kubikora kwanza true story ariko araburi yo trust ngere yo trust ndayigira muri ngewe nibizabinkorera nibizandangiza simbiza ariko yo trust muri nge ndayigira yewe iheranye uro imobira imira nge ndayere ibintu mane biri muri industry bisa nko gushaka abantu kwiharira ibintu bakumva nibo bonyine babikora bakumva nibo bonyine kandi mana uzi wagushyira ku isi wenyine ago aba ku isi wenyine akaguha ibintu byose ubona ku isi aturashe uri wenyine wallahi nta kintu byakumarira si urumva ari kintu bimaze mwana hanyuma negjiwe wa mukuye mwatangiye gukorana ryari abantu noneho 2022 twitege negji genyewe ngewe ikintu mbona cyo nuko hari mu byitege ko dufitanye EP indirimbo zitari munsi y'esheshatu ya dushobora kubanza tukarekura EP indirimbo nk'eshatu noneho izindi zikaza nyuma urabona turi muri shutungu ariko ikintu wenda ngewe mba ndeba ntago ikintu impano y'umuntu ipfa ari uko yapfuye kandi noneho nubwo yapfa ntago ipfa burya ubu ngubu turacyumva indirimbo z'impara si hari abapfuye se turacyumva indirimbo za Lucky Dube turacyumva ese ubu Lucky Dube indirimbo zitukizumva Bob Marley nuko ba Tupac n'abandi benshi uvuga ngo umuhanzi ntago abagomba gupfa mana icyo biba bisaba gusa ni ukugira ya respect kuri uwo muntu ukamenya mani ko uwo muntu mani yabikoze hari n'abantu benshi mani bataranatekereza n'ibyo bintu batazi ko birashoboka wenda ubu bikaba byarabaye ariko icyo gihe uwo mukobwa we yabikoreye yabikoze abahanzi bagifatwa nk'abasa gihombo n'abandi bantu bose bari muri industry bamwe na bamwe bumva bitanabaho uwo bitanashobora ko umukobwa yakabikora iyo respect rero ibikenewe mani ni ngombwa ubundi conflit de generation ntago yakabaye ibintu binini cyane kuko mani umuntu wakoze ibintu mbere yawe nawe ukazabikora aba yaraharuye ikibuga ibyo ari byo byose hari akantu nubwo kaba gato nubwo yaba inshi imwe aba yaraharuye akantu nge rero ni nda respect kuri ibyo bintu gusa Negji de General ni umukobwa wundi waduhuje cyane kuko ntago yari umuniga wanjye byatari ntago yari umufrendi wanjye cyane ariko nyine nge nari nzi ko ari umuniga uri dope ntanamwemera ariko undi mujene aza kuduhuza aravuga ati general cyangwa ndavuga ya it's okay rwose naribi turaho kuko nanjye nari nzi neza ko ari umuniga urenze ntago ari umuniga uraho nyine uraho ya n'umuniga urenze uzi ibintu uzi music ibyo ari byo wabitangiye kera kandi wanabikoze mani you have to appreciate that ndavuga okay ya umuniga ya ni fresh cyane ko nanjye spirit nyifite yo kuba nakorana n'umuntu wese ushoboye apfa kuba nashobotse cyane hanyuma Negji se yamaze gusinya muri Homies nawe oya nuvuga ngo Negji we turakorana bisanzwe gufashanya kuba twakorana ama projet ariko ntago mani buri muntu wese ubaho ukora umuziki ntago yasinya muri studio ntago byashoboka ariko muwa mukorana ushobora kumukorera urumva projet imwe ebyiri mukareba uko bimeze kuko nzi ko neza iyo ukoze projet y'umuntu mwashyizemo imbaraga mwese munari ku buriya ngewe hari ikintu naje no kubona buriya kontra zica n'ibintu kuko kontra rimwe na rimwe kontra zica ibintu zituma umu artist atangira ku expecting ibintu kubera ya kontra nawe ugatangira ku expecting ibindi bintu kubera ya kontra ariko mukoranye nkuko ushobora kuvuga uti muniga ari talented kandi afite abantu bamukunda wenda bakeneye ibintu bye kwa kumukorera nawe hari icyo bigusigira hari isoko biguha kabisa nuvuga ngo we kuri ni win win hari icyo wowe ubonye nawe hari icyo abonye ariko iyo mwagiye muri contre man uzarebe muri contre abantu bageze muri contre ibintu birapfa impapuro z'ibibazo kuko ahita akubwira ngo wanyijeje ibi ngo none ngo ntibibaye ngo ibi n'ibi ngo n'ibi kubera ko wenda hari n'abantu bakwizeza ibintu barimo kuku attracting ntibinabe
nta n'ubushobozi bwabyo buhari kuko tubana mani studio nyinshi zisigaye zifungara hari ama studio nziwe ngubu yakwikoze aho kubu yafunze basigaye basohora amafilime n'amakomedi kandi bari studio z'umuziki nkuko nk'ubu ngubu kubera ko mufite FIREMAN na PFLA muri Home is Music ijya byose hari n'ibindi birakamwagiye hari n'izindi ndimo mwagiye mukora kubera ko mwakureho yeah that's true so rero reka turimo turagana no ku musozo abantu baze kwitega iki kuri admin pro mu mwaka wa 2022 turacyari uyu mwaka rero uyu mwaka rero harimo ibintu byinshi urumva harimo album ya FIREMAN igomba gusohoka kandi iriho boro zirenze yose ni admin wakoze oya hari projet nkeya yakoreye muri Kina Music nk'ebyiri gutyo kandi izi atari nka kuri yakora ariko inyinshi ninge wazikoze hari album ya PFLA nayo iri coming soon hari yo EP ya Negji nakubwiye hari na projet zindi hari na nayo nibagiwe hari na projet mfite na papa cyangwa umva harimo project nyinshi zigomba gusohoka uyu mwaka none uyu mwaka nanjye mfite EP yanjye ngomba nge ntagara umwaka ngomba gutegereza version ngomba kubita EP yanjye kuri ewana kuri original kandi ni vuba vuba nuvuga ngo uyu mwaka Imana idufashije ubundi tukunda kurogowa cyangwa gutenguha na covid ukasanga planning ibintu ejo kumva ngo tugiye mu lockdown mane ibyo bintu byo nibyo bikunda kututi disappointing sometimes most of the time nicyo kintu kitu disappointing ariko ubundi bitabaye ibyo bintu tukabona ibintu bisubiye wenda kuri standard mo gakya nkuko bimeze ubu wenda urebye ntari bi agasasta ntari bi rwose sha niyo byaba paka namire ariko bona turi kuri amasaha yose byaba ari fresh byaba ari byiza kurusha ariko agasasta urumva agasasta ntari bi niko muri gahunda zose uvuze bya bintu no kugenda kabiri ntabwo kwe numvise nese nkubeshye sha ubukwe ntago ari none kubera ko ntago ari uyu mwaka ntago ari uyu mwaka umwaka ntabwo kwe burimo kuko ubukwe rega sha ubukwe buriya muri homies bya byose rero wigira isigaye itari mari kuko uri umusaza se ntiyabirangije oya hari nabandi benshi batari mari oya winjyana muri staff njyana mu bayobozi ehora producer n'abahanzi okay ni njye ariko nanjye ndimo kubitegura man maybe next year none se ubu ngubu nka FIREMAN sibimaze igihe se ariko igihe kiye kigeze biraba kandi byabaye neza cyagenze neza barabibonye nanjye icyo nkubwiye cyo ntabwo nkubwiye ngo n'ejo cyangwa n'ejo wundi ariko mbirimo ariko noneho ikintu nshaka mani ndashaka kubanza nkubaka legacy n'ibindi bintu bindi kugira ngo niyo family izaze ifite basic ifite ivuga iti jene cyo kora yarabikoze Adumereka ngushimire ubwo njyewe urabizi ko abantu ubwo kuri Dope Rwanda niho mu rugo hashyashya ahubwo Dope Rwanda abantu bakore subscribe bakore share bakore comment likes hanyuma abantu nyine badukurikirane music dushyigikire music yacu kuko nitudashyigikira music yacu ari twebwe tuyikora ari natwe ntabwo umuntu wo hanze ko njyewe Imana njya nkundagura n'abantu bo hanze bakunda kuza nyine naha mukahura mukaganira wenda baje no kubasura n'iki ako bakakubwira bati rero mwebwe ntago ari uko mudakora nta nubwo ari uko mutazi ibintu mukora ahubwo ikibazo cyanyu ntago mushyigikirana ntago ibintu byanyu mubishyigikirana ngo mushyire hamwe buri wese ashaka kurwanya undi mane none yabikubwira ukibaza ukuntu yabimenye kandi ataba mu icyo gihe adahari ukibaza uyu muntu ibi bintu yabimenye ate niho hantu nge nakuye kari akantu ko kwibaza ngo aba bantu umuntu umushyize mu isi wenyine yakumva anezerewe nta wundi muntu abona nta modoka abona ari we wenyine cyangwa nubwo yaba zibona ariko ari we wenyine uri buzikoreshe ziparitse yaba hari ikintu byabimaze urumva nta wundi muntu uhari nawe suppose uri wenyine ku isi nta wundi muntu uriho wakumva wishimye yabavu rero abantu bagombye gutuza mani tugakorana uyu agatera imbere nanjye ngatera imbere n'uyu agatera imbere twese mani tugatera imbere twese tukamera neza kuko ibindi bihugu usanga mani abartiste cyangwa abantu industry yose mani ishyigikirana nubwo bagira beef aba ari beef z'akazi ntabwo ari beef zo kuvanga ndakwanga ngo uramuniga reka reka ahubwo aba ari beef y'akazi kandi bafite n'ahantu bahurira bakavuga bati ariko bya bintu twakoze byadukoreye umuti ariko noneho twebwe usanga mani turi muri beef mani z'ubugoryi zo mu cyayi za fake mani za fake ngo uramuniga ngo yangwa
ariko byo nakintu mane dushyigikirane mane dukore dutezanye imbere ariko abantu batabishaka bo nari bibakomeze cyo nzi cyo nta maniga nta muntu ni umuntu udashaka kabaho aga zapfa kubera kutabishaka turimo turagana ku musozo rero admi abane ndabizi kuri mu producer kandi wavuze ko uri umuntu ukunda hip hop nubundi n'izindi njyana bazikora abantu bo gushaka abanzi bashaka ko bakorera ubarangire muri homies yaba social media mukoresha cyangwa se nibwo na nimero ya telefone wayitanga ubundi abantu baze dukora umuziki eh ya man ngewe social media zanje Facebook ni admin pro live admin pro live vibe Instagram ni admin pro RWANDA YouTube nayo ni admin pro RWANDA hanyuma na nimero nayo baha producer ni bamwe mu bantu batanye bagira ikibazo cyo gutanga nimero nge ntari bi nayo baha ashobora no kuba atari n'umushaka kudukora nawe ndari input ari inama yakugira ari iki nizero ko ariyo nakukuremera ya ashobora no kuzakora ari n'ikibazo se ntari bitu na wanga ko umuntu yamufasha kandi twese dufashanyije byaba ari byiza nimero yanjye ni 0785252483 eh noneho sasa rero homies social media zari ni homies music kuri YouTube kuri Instagram Facebook anose ni homies music so aho se rero watubonaho ushobora kutuganiriza ushobora kuduha input ushobora no gukorana nanasaba n'abantu ko twashyigikira music nyarwanda tukashyigikirana twese nta nubwo ari hip hop gusa man twese tugashyigikirana kuko ngenzi neza ko abantu ntago niwe wenda umuntu runaka arwanyije ikintu ntago ukirwanya mu bantu wenda ukirwanyije iwawe cyangwa andi hantu ariko abantu bo still baragikurikirana kandi buriya please uko wima umuntu ikintu niko gihiga kurushaho uko ukimwima niko gihiga kugishakisha ariko si nkuba ko byakabaye gutyo twakagombye gushyigikirana tugashyira hamwe tugafashanya kuko dusi duteye imbere tugahura umeze neza najye meze neza n'uriya meze neza ntabwo ari ngombwa ko duhura ngo usaba cyangwa unsaba cyangwa undasaba uriya twese duhure dushyigikirana twese tumeze neza reka ngushimire umusaza dope RWANDA subscribe share comment na likes yaman